cyo abantu bazavuga ngo navuga nyine n'inyoni n'ico gihe n'ico n'ico gihe yavuze nibwo yavuze bwa mbere yarampamagaye ngo maneza we inyoni unyoni iyo nyine ubwayo kwijwi garirenga ubwa kabiri rasubira ngo maneza bwa gatatu maneza ukitaba hari uwo kwitaba yazihamagara tugaho yaricuka katurenga yasubira tukareba tukagenda iyo twagangahuka twagaruka igasubira igahamagara nabagenzi baba barayumvaga cyangwa ni wowe wenyine ni nabo bayinyeretse batedarega yanyoni ntihayivuga noneho impamagara kane mu izina maneza tukararanganya amasepfo na ruguru tugahibura uwo muto wampamagara arihe ubusubiye ubwaga yampamagaye kane irasubira ivuga amagambo ane ivuga amagambo ijambo rya mbere yaravuze ngo tugaruke mu rutara tera haleluya turi mu rugo ngo mare kuyitera nuzuzwa rimwe niko narimbwiye wuzuzwa ijambo rimwe apana abiri ijambo rimwe nduzuzwa ngo mare kuzuzwa nta kindi cyakurikiyeho namaje mu cumba ndaryama hari mu ijoro hari n'ijoro hari mu ijoro ngo bisa munane n'igice numva numva imana irambwiye ngo nisubize ukoka k'inyuma gukya yanga inyuma yanga gitanga ni ukuri namasanga hari umuntu kaza ngira ngo ko ndarota naho hari umuntu ndamufata ndakomeza ngo ngomeze nama mzuka ngo mbyuke ndatangara cyane birandenga ubu ikintu cyatakintangaza kandi tunabizi naza moza tese ku muryango uhanze ukinze n'uwicumba waciye wari umuzi mudamu ni nkuku nkuzi mba mese ati mudamu umenye ko ari umudamu oya mureke abadamu baragowe yoba bari nawe ngika serge ayidi cyanditseho ayidi niko ijwi ryambwiye kare ariko ni nk'umwe wari ubitese bafite isoko ubu nyine bafite isoko ubu nyine ngaho babiguri tuzita agapapuro kaje ngaho gatunge hano kuri kamera evangelist reka ngushirire aha hasi sibyo oya gafate niho bigaragara neza gutya yego ayiti mu by'ukuri ntacyo nabivugaho usibye gusa gutangara byinshi twagiye tubibaza ukuntu umuntu yinjira mu nzu akabona ibintu biri mu misego akanavuga n'uburyo byanditswe byo ni ibintu bitangaje ibi bintu naje sinakazamzemera wa wa BMC kuko abantu bakuriye mu matorero atandukanye twebwe twakuriye muri CEPAC ibi tukaba tubyita ibya bakadesa ngo muramutsarananira twari bake mucumba iho habe nubwo yoza ari umurozi umeze gute imana nkaba imana itabivuze imana ibivuze twaba umwaka no kumbaraga neza ndamutsa yanga kundamutsa ngo yange kundamutsa ndamusengera musengera abandi bumvaga ko turagugurana igihe kuko umuntu udasobanukiwe niki intego yo kugitega ibari iyihe bo urumva gutega umuntu igiheko ari bwo burozi baba bamuteze amazina menshi bagiye babyita ariko ni uburozi igiheko nibwo burozi tugaruke ku bitangaza dusubiye muri Gabo aho twumva ngo wakijije umukecuru urwaye sida kandi abantu bazi ko ari indwara idakira mu ncamake ho byagenze gute byarabaye abantu bazavuga ngo ni umukecuru ariko ntabwo ari umukecuru ndakuramukije wewe udukurikiye ufunguye ikiganiro wewe uhora udukurikira umunsi ku munsi kubwire ko uri umuntu w'agaciro ibyo ukora kuba mudukurikira turabibona abakora commentaire turabibona kandi tubiha agaciro mbonereho n'umwanya nawe kugusaba ukora subscribe kugira ngo uzubone ibiganiro bya BMC Radio and TV Mother of Channels nje nitwa Bonfils Gapangwa uyu munsi ngize umugisha wo kubona Evangeliste Maneza n'umugabo ntekereza ko
abantu benshi bamenye mu kiganiro twakoranye ubushize turi muri interview umwaka urimo urashira gutya akura igiheko mu muvandimwe twari duhuriye aho mu kiganiro kandi bataziranye. Nyuma yabwo abantu benshi cyane kuva ico gihe ugeza kuri none baracansa binimero yo bambaza tese uyu muntu umugozi imana twamubona gute, abamwe bafite ibibazo bakambwira n'ibazo byabo. Uyu munsi rero namubonye namuzanye kuri BMC kugira ngo aze kutuganira. Abantu bararemerewe muri iki gihe kubera ibibazo bagenda bagira, bamwe by'ubugwayi, imiyaga, abazimu babaye benshi, ariko araza kudusobanurira ku bintu bijanye n'ibyo bintu, ibiheko niki bimara, kubikura niki bimara, kuko abantu bafite ibibazo. Kuvugana n'Imana arahanura akavuga ibintu byinshi, ibyo byose araza kubitubwiraho by'ubuhanuzi. Nanone mbere yuko tuje aho ngaho turatangira mu buhamya bwe yaduhaga ukuntu yaganiriye n'inyoni, hari ahantu amajwi atumvikanye abantu baransaba bati uzongere dushakire Evangeliste Maneza atubwire ukuntu yaganiriye n'inyoni ndetse aja muri Gabon n'ibindi bihugu yagiye ajamo hakoretse ibitangaza bikomeye. Ndatekereza ko wewe tugiye kubana muri kiganiro birakubera umugisha. Icyo ngusaba ni ukwibuka ugakora subscribe kuko ibi biganiro bica hano biba ari byinshi kandi birabacika iyo mutarakora subscribe. Evangeliste, turakwakiriye kandi kuri BMC. Yego, murakoze nshuti. Turabishimiye kandi kubana namwe hano kuri BMC. Wari waravuze cyane naragushatse. Amarandevu menshi tugakomeza kuburana. Ni impamvu nyine zo kuba mu migi itandukanye. N'ibibazo nyine bigiye bitandukana by'abantu kubita ibyabo. Bigatuma rero hafata igihe abantu batabonana. Ariko twishimiye kongera kubana namwe. Wenda ikintu cyo cari igihe cyiza. Umwaka wa 2021 warangiye neza, wagenze neza. Warangiye neza kabisa. Nubwo wagiye ucamo ibibazo bimwe na bimwe, ariko turabishimira Imana ko yabashije kuturindira muri ibyo byatambutse. Bimwe byari bikomeye cyane, ariko Imana yarabiturinze, n'ubu turashima Imana twawusoje neza kabisa. Wewe kubera ko wenda uzuhanura ugenda ubona n'ibindi abantu batabona, twe tukabona umwaka ushize, ariko hari ibindi byari twiteze byinshi urabitubwiraho. Ariko reka dutangire muri bwa buhamya tuganira ubushize. Wari utangiye kutubwira ukuntu waganiriye n'inyoni, amajwi ntiyumvikana neza kubera microphone naho twakoreraga. Nagira ngo dufate uno mwanya ubanze dusangize kuri ubwo buhamya. Sinzi aho nabiherere ko ari birebire cyane, ariko ngira ngo nahera inyoni yavuze nimba bitagoranye. Yego. Kuko ngiye ariko oya, kuko nzi ko na nyuma yaho hari ubundi buhamya. Kugira ngo ugere aho inyoni ivuga, nagira ngo ubanze tubwire wageze aho uhura n'inyoni, uvuye he, habaye iki? Bo inyoni twahuye nayo nimba ari uguhura nayo umugani waje. Twari tugiye gusenga kubera impamvu z'ikibazo nari mfite. Arabivuze urumva ko amajwi atasohotse. Sinabashije kubikurikirana neza, nakurikiranye ibice bimwe. Ariko muri komantere naje nakurikiyeho gatoya, numva abantu babisaba. N'igihe nari narakomeretse, arakomeretse mara igihe mu bitaro kugira ngo bize kumvikana neza. Ibitaro biravura ntibyashobora kunkiza, bakora nyine ko byari bishoboye, mbese ko bari bashoboye. Nyuma ya byose nakira. Wari warakomerekejwe n'iki? Nakandagiye mine twagiye mu kazi. Nuko nyine nyuma yabyo mara igihe kinini mba mu bitaro, biravura, biragerageza uko bashoboye, baragerageza, ntibyakunda. Nyuma yabwo rero biza gukunda abantu basenze, kuko n'ubundi gusenga nagira mbyibutsa abantu ni ingenzi cyane, ni ikintu cy'ingirakamaro mu buzima bwa minsi yose. Haba mu bigoye cyangwa mu byoroheje, gusenga ni ingenzi. Ntabwo rero nza gukira ariko sinakira neza, kubera ko nari naragize ikibazo cy'inyama zari zaravuye ku mubiri. Nicyo gihe rero maze gutaha, kuko nabaga mu kagare. Wagenderaga ku igare? Mu kagare. Gende mu kagare igihe icyo gihe cyose namaze ku bitaro. Kugeza nyine aho abagenzi banje basenze, niko barundi babitaho na abagenzi inshuti twasenganaga, barasenga ngo bamare gusenga. Nicyo gihe rero nabashije koroherwa ndakira ndazamuka subira ruguri muhira. Ubwo rero igihe nakize ngenda buke buke, ndashobora kugenda uzi kuri iwacu abantu
kuzinduka cyangwa kugenda no gufata urugendo rwa ntanta binyabiziga no kugenda n'amaguru tabwo nashoboraga kugenda ahantu harehare kubera ko nyine ikibazo cy'amaguru cyari kitarakira bwe rero tugiye gusenga ndabivuga ku bugufi kugira ngo dusungure umwanya tugiye gusenga rero nico gihe twasenze turara mu rwara rw'iwacu n'imbuzo urwumva rwo mugahwera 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 iyo mpibutse nuza numva ibintu ya ni heza cyane n'ahantu ho gusengera ufite umwanya ukagirana ubusabane n'Imana yego Imana izi hasubiriza abantu cyane abari hafi yaho iyo bahaja nanone hanyuma rero turasenga kubera ko nta muriro twari dufite uwo munsi buraca mu gitondoje kubera umuriro w'inkwi uwo gucana umuriro wo gukomeza kubera ko hari imbeho nishi kandi imvura yari yaguye noneho rero icyaje gukurikiraho nta kindi umuriro urazima ko njewe nari mfite gusubira mu rugo kugira ngo nje gukama inkandi ku musaza yari yambwiye kuko yari afite kuzinduka ahantu hanyuma rero mu gitondo nzamutse abandi barambwira batereka tuzamukane tugera ku musozi basigare bota akazuba najeje muhira mu rugo nzoza n'umuriro gato dukomeze tugeze rero ku musozi haba ahantu aka hagatebe niko nobyita uhurutse gutye ku musozi ukazamukaho gatoya nuko noneho rero tuhageze bakambwira ngo ningende kaza numva ubwo basimenye impamvu yabyo mukanya haza izanyita ngo ni inyoni ariko ni Imana abantu baze kubyumva neza ko ari Imana nubwo yaje mu buryo bwo yaje mu buryo bw'inyoni nyuma rero cyaje gukurikiraho yabanjije kwitura aha ku rutugu iraza yitura ku rutugu nje kuyikubita igitabo iraguruka iragenda ariko nama numva ngize ikibazo muri nje yasa inyoni yo zikitura ku muntu gute nuko bagenzi banje rero nibyo baza bansererezamwo ati noneho ubwirabure murumva namwe ko ari nk'urwenya ati ubwirabure bwabaye bwinshi mu buryo inyoni yo kwibeshe kaza kukwitura ku mutwe yagize se ngo uri igiti ni ngako ya hanyuma rero mukanyira subira iragenda mukanyira subira iragaruka yitura ku mutwe uri kumwe na bagenzi bawe pagaza aho ngaho imbere yabo ngo yiture ku mutwe nabo bisa n'ibibakozeho bagira nabo nkakoba ndicara ndaramza harya ndambije ndajuguma cyane ngira icyuya cyinshi mu gitondo hari mu gitondo cy'umweru kujya narambije amaguru araguma arabyimba twatumye amaduka twari tuyasigayemo araguma arabyimba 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 kuva uwo mwanya inyoni imaze kwitura kuva uwo mwanya none uwo mwanya ngo irangize iragenda iraguruka nuko hano twicaye hano nyine muri studio iragendirwa nk'ari imbere ngo ugere nk'ari imbere ariko hafi yacu kabisa naho twari turi noneho iza kuvuga cyo gihe abantu bazavuga ngo navuganye n'inyoni n'ico gihe nico gihe yavuze nibwo yavuze bwa mbere arampamagaye ngo maneza we inyoni unyoni yo nyine ubwayo kwijwi garirenga ubwa kabiri rasubira ngo maneza bwa gatatu maneza ukitaba hari uwo kwitaba yazihamagara tugaho yarayicuye akaturenga yasubira tukareba tukagenda iyo twagangahuka twagaruka igasubira igahamagara na bagenzi baba barayumvaga cyangwa ni wowe wenyine ni nabo bayinyeretse batudarwa yanyu ntihayivuga noneho impamagara kane mu izina maneza tukararanga nyamase pfuna ruguru tugahibura uwo muto wampamagara ari ubusubiye ubwaga yampamagaye kane irasubira ivuga amagambo ane ivuga amagambo ijambo rya mbere yaravuze ngo kandi tugendaga zongera ngo ngira nko kwizera iravuga ngo maneza utagira kwizera maneza utagira kwizera turi kumwe n'abarevera hano muri studio ni mutaramo umwuka naza n'ubundi ko turavuga ku bitangaza by'Imana ni amahoro ni igitaramo kera cyaje nta kibazo kera cyaje igitaramo ndakubwira amakuru abiri ubu nyine
hanyuma ese twari tugeze ivuga amagambo ane ijambo rya mbere rivuga ngo mane utagira kwizera irya kabiri iravuga ngo niki imana itakoze irya gatatu iravuga ngo sizoyibagirwa irya gatatu iravuga ngo irya gatatu iravuga ngo ugende ngo imana ngo iragukijije irya kane iravuga ngo ugende ngo mugende muzamugira kwizera nico giya maguru yamwe byimba haleluya amen Kararirije muri studio. Oya hano ni namatera. Iki ni kiganiro cyiyoboka mana. Nubuhamya n'abadukurikiye mukomeze mufasha. Yego, hanyuma rero ico gihe rero nshigahamaguru yabyimbye. Ntakamvuga ngo imaze kugenda. Ntakampaye mvuga ngo ubwa mbere na namugaye amaguru yari yaramugaye ga zangendera mu kagare. Bati none ubu subiye kumugara kandi amaguru yagororotse Imana ishimwe ishimwe cyane yego hanyuma rero icyaje gukurikira je niyumvise ko nasubiye kumugara amaguru agororotse kuko mbere nababwiraga amaguru yari yaramugaye nyine yiteye asa na nayikunje nayikunje nuko rero noneho ya amagororoka nazangira ngo mpine pe teraga hejuru ndapfuye ndamugaye kandi twaje gusenga ariko twari twabigize impaka mbere kuvuga ngo tuje gusenga ngo inyama zize ibyo bintu biba ntitwaje gusenga ngo inyama zize ku mubiri ntibizoshoboka tuza nyine kuzuza ko tujayo turasenga nyine rero uwo mwanya rero nico gihe utwo tunyama dukeye nari sigaranye ku mubiri nico gihe twaje nda maguru arabyimba bacu baramfata baramanura ajana mu rwara turasenga burira turasenga buraca umunsi wa gatatu nibwo numvise bisa naho ari ikintu bivuyeho ari ikintu nka uburyo uzubwira nk'ahantu ufite ubwoba ukumva n'iki niko bazavuga abanyamurenge harya sinzi ko n'umuyandi moko babivuga ngo ukurumva ngo ibihu bigutamurutseho kumva ngo ubwoba nk'aho wishisha nyuma rero numva ibyo bintu birasa n'ibivuyeho ndasohoka bukeya ngera nk'ahariye siga abandi bapfukamye baba basenga njyewe ndagenda ndasohoka ngo nsohoke njaga kureba ku maguru uko byagenze ndababwiza ukuri naratangaye bavandimwe sinzi n'abandi nimba ariko bizabiba nije wakomeretse muri urwo rwego rw'imyaka ingahe nari imaze hasi ariko umunsi nkira imana ikijije nga niko vuze gashira uwo munsi uva mu igari niko vuze rashira uyo uwo munsi nyoni ivuga navuye mu igari zikirimwe uwo munsi dusenga nyoma zije ku mubiri niwo munsi niko vuze ishira ha utundu bene utudutoyo utoshobora gutekereza ko cari byari grave bigeze mu rugo rwego Imana ishimwe cyane Imana ihimbazwe wenda turaza kugera ku bintu bijanye n'ibiheko na hano hakuye ibiheko tukirimo tuganira no mu giterane turi kumwe ubushize wakuye ibiheko mu materaniro turabivuga kuko ni impano yihariye kandi bikora mu buryo budasanzwe ariko reka tugaruke ku bitangaza by'Imana kuko ubundi ubuhamya burimo ibitangaza by'Imana bukiza abantu 60% kurusha uko bumva ijambo babwiriza iri nivuga butumwa niko mbifata tugaruke ku bitangaza dusubiye muri Gabo aho twumva ngo wakijije umukecuru urwaye sida kandi abantu bazi ko ari indwara idakira mu ncamakeho byagenze gute ya byarabaye abantu bazavuga ngo ni umukecuru ariko ntabwo ari umukecuru ni akadamu gato kari kamaze igihe kababaye bantumije mu giterane igihe narimo mbwiriza numva ijwi rirambwiye buri gihe sinzi ko nigeze kubivuga kandi ubushize turi mu kiganiro umuntu azayumva ijwi ry'Imana bitandukanye n'ijwi ry'umuntu kuko twicaranye hano duha tuvugana biratandukanye uzumenye igihe Imana ikubwiye n'igihe itakubwiye ya numva Imana irambwiye ngo niruke mu giterane bibanza kungora cyane kwiruka mu giterane rero ari jo wabwiriza arije mushitsi wenyine bafite mu by'ukuri ntabwo byari byoroshye
kugeza aho nabanjije kwinangira kugeza ubwo nabwiye umutima nti tubikunda nyuma rero icyaje gutuma niruka ndakibabwira nuko imana yambwiye ngo nutagenda nutiruka ngo ukore ico ngo utegetse urakorwa n'isoni hano aho gukorwaga n'isoni no kwiruka hariho abantu baza banenga abantu birutse ntibakaza banenga habari impamvu buriye kujya biruka mu materaniro kujya biruka mu materaniro buryo habari impamvu itumye umuntu nta muntu wapfa kwiruka gusa ariko kuri abiruka umwe zayiruka abandi bakamukurikira nabo imana ibabwiye ariko turaza kubigarukaho tubanze dukomeze isozo hano yego juti uwo munsi rero ndiruka ndagenda ndasohoka muri stade aho twari turi ngera kure cyane cyari giterane kiri muri stade cyari giterane gikomeye cyane cyari kiri muri stade ari we muvuga butumwa je muvuga butumwa je nyina kubera amatsiko nza nkomeza kubaza nkaguca mu ijambo ariko reka mbanze ndangize oyuze ukomeza mbaze ntaco kuko nari nshatse kuvuga n'abantu bazaba kugira ngo bagutumire muri Gabo ngira ngo Gabo bakoresha ururimi rw'Igifaransa iya nari kumwe n'umuhungu w'umurundi nasanze nigeze guhurirana nawe Brazzaville twari tubafite igiterane tuza guhurirayo dusa naho tubaye inshuti niwe wari musobanurira bagutumiye gute bari bakuzi kugira ngo bashingiye kugira ngo bagutumire muri Gabo bashingiye ku buhamya bumvise babubwiwe n'abarundi bamwe babayo kuko abarundi barabuzi buva kuva i Burundi ubwo bwo kuvugana n'inyana ubwo kuvugana n'inyana n'ukuntu nakomeretse kuntu byafashe igihe kinini n'ukuntu nakize n'ukuntu cyane cyane nyine amatsiko abantu bakagira amatsiko kubera aho hinyone aho inyoni hagize ububasha kandi nyine ntabwo biba byoroshe kuvugana n'inyoni ibintu bitoroshe ariko narabyumvishije kubera ko n'ubundi n'ijambo riratubwira ngo n'indogobe yaravuze indogobe yaravuze bibaza shebuje batese kuranziza iki yarayikubise nka kangahe adahaye abona marayika wagiye kubitanga imbere umuntu aje gukora igikorwa yaragiye gukora uwo munsi rero ndiruka ndagenda iyo nakageraga sanga y'akadamu gato niko baza bita agakecuru ariko ndagira ngo mbabwire ko atari agakecuru ni akadamu gatoya kari gafite abana batatu umugabo yaragataye yaranagateye sida ewe mugabo njye byose nari nabize nabwiye gusa kwiruka no kujiyonja kugira icyo nkoze nyuma rero mpageze numva mwuka arambwiye ngo nitere haleluya na hano ndaruha ngo itere ntakibazo nitere haleluya ndayitera iyindi ya kabiri tera haleluya ya kabiri iya gatatu ndayitera none ngo tere haleluya ya gatatu bwa bwana bwari kumwe nawe buriruka bwinjira mu nzu ngo binjire mu nzu numva umwuka arambwiye ngo nindengeze ka kadamu ni ibintu bitoroshe mu by'ukuri ngo nindengeze ako kadamu kure hari kure cyane apana gahari kuko naragiye merci turi kumwe twese hano ugira ikibazo feel free kumubaza kugira ngo abantu basobanukirwe kugira ngo bumve neza rwose ubona ubuhamya bukomeye niyo buza gufashwa cyane aho nyuma rero icyaje gukurikiraho nta kindi si imana iyimbwiye nimba muza no kubigarukaho rero habe n'ubwo noba ndi mu giterane mbaye mbwiriza wanabivuze inza numva igihe cyose imana imbwiriye haba mu nzu haba mu itorero haba mu muhanda naho bibaho notabara umuntu nicyo kiba kigenderewe cyane nta kindi ni ukugira ngo ubutabazi bugere kuri uwo muntu uba ufite icyo kibazo numva ari ngombwa kurengeza ku kadamu ndakikorera nama nkikorera kuko protokole zose zari mu giterane zanyirutseho ariko ndazisiga bagira ngo wasaze oya nabitekereje mu bundi buryo ibo muri ibi bihugu tubamo sinzi n'ibindi iyo umuntu yeretswe ku rugero nk'umuntu abantu baza biruka baje nko guturuka inyuma nimba ari umuntu agiye gusengera wenda bagatanga atanga bakagira bya bakora ku muntu agatemba niko nje nabitekereje ariko ubona inkaho bari ba protokoli batamenye iyo ngiye kugira ngo bamenye iki giye gukorwa niko nabitekereje cyangwa bagize ngo wasa sinababajije rero no basigara basubira namwe nyuma kuko natinze cyane uyu muvuga butumwa mwatumije ukundi tugize ikibazo naragiye ndatinda bapanga undi muvuga bategura undi muvuga butumwa abaririmbyi baraguruka kuririmba indirimbo zitabarika
naje gicugendaza aba protocole batinya gusubirayo batinya gusubirayo ntamushitse turashika tuvuge ngo yadusize turavuga ngo yagiye he bora bantaho baruhiye bakicaraho naje rero ndazamutse mbagogeza gihe nabagezeho nubwo ngo quartier yari yasigaye kakadamu kavuga ije nduru kakavuga mu gifaransa no mu rurimi rwabo quartier yose yari yasigaye irakoka wowe umukubita kurutugura bintu aha kandi mu byukuri imana ni gitangaza numvaga uburemere bwe busa n'ubw'umwana w'uruhinja sinazamenye naje bihabikoreka naje kubitahura nyuma n'imana ibikoze turayishima n'ubu niyo dushima ihabwa icubahiro eh mu nyuma rero cyaje gukurikira ndamujana mugeza mu giterane mugejeje mu giterane nasanze abaririmbyi baririmba nuko ntazi kubaririmba nari kubiganira karirimba bazaririmba kajya kavuga ngo everything is double mu cyongereza ngo eh my god is good everything is double nano ngo ngere kuri podium bamwe bacaha abandi baca ku ruhande barahunga babona ibintu byahinduye isura nijya protocole yose twama tuzana nabajya abandi bose bari muri quartier bose turazamukana tugerana aho mu giterana nyuma rero cyaje kuba mwuka arambwira ngo usengere uyu nta wundi muntu usengera hano usengere uyu abantu barabona igitangaza gikomeye cy'Imana bahinduke kuba bazima bakire haleluya amen turasengera safari amen kabisa eh turi tayari mu materanisho narigeze kera ngo mvuge ibintu bivuge turasengera isafari yawe bategereje kukwabura ibyangombwa adinalize hariho eleta inokuri hariho igihe kubaguteze cyanditseho ngo ID bisobanura ngo ID zawe zizobura ibyangombwa byawe mu yandi magambo handitse i niko inabaza bayita indende na de kandi byandikishije imyandiko itukura ingana iki okay dukomeze rero turaza gufata umwanya wa mayitaje ndanezerewe cyane turafashwe ndanezerewe cyane kuko studio ya BMC imana igira neza ibintu n'imana ibikoze mu zukuri tawo siko wawe umwongere ukoze imana cyane BMC nawe turaza kumurebera ibintu zaje gahe nuko cyane cyane mu nyuma rero icyaje gukurikiraho narasenze gusa haza kuhaguruka umugabo umwe w'umuyobozi atangazwa n'ahantu kuri uwo mudamu niwe ngo azaca avuye ku kazi agiye mu rugo cangwe umuyobozi kanisa cangwe wa leta aravuga bati kari akadamu iyo gatuye araharanga ninka umuja gatatu uvuye nkano kure kabisa kugenda no kugaruka bizatwaye umwanya munini cyane noneho rero aravuga bati ndatangaye ngo iwe yaramaze imyaka 8 arwaye diabete kugitice bati none mpindutse muzima kubera igitangaza cy'Imana mbonye bazaga kuvuga ngo uyu muntu yaramaze ngo imyaka 11 ngo arwaye sida ngo kandi umugabo we yaramutahe ariko Imana irampamiriza irambwira ngo nimbwire uruhame rw'abantu ko uwo mudama kiza abaye muzima nje cyatumye sa n'ufashe igihe ntinzeyo kugira ngo tubanze tuje kumupimisha ya hakiza abantu 81 uretse ako gadamu umuntu agaguruka akavuga ngo mbonye igitangaza cy'Imana mbaye muzima nibande bari bazi ko rwaye ndabizi ndanje ndabizi hakagaragara abantu bari bazi ko rwaye nuko iterane kigenda neza uwo mudamu bakize gutyo wavuye muri Gabo mwa mupimishije musanga yakize muzima n'umugabo yaje kumenya amakuru yo yari habukiye aza kuza ngo nawe tumusengere turamusengera ariko iwe sinarize ngo tumupimishe tuzorebe ko yakize ariko nase yakize n'uwo mudamu wiwe arakira neza neza ahinduka kuba muzima wow ko n'ugukomera kw'Imana wenda sinzi kubera ko ibintu bari byinshi nabaza ariko reka nkubaze nk'ibindi bitangaza bibiri Imana ishobora kuba yarakoresheje ahandi hantu
wasangiza abadukurikiye hanyuma tubone kuja kubijanye n'ukuntu uvugana n'Imana ukorana n'Imana muri ubwo buryo. Uretse ndabaza BMC. Ngaho Reverend ndamahoro. Ejo bundi hari igitangaza yambwiye hano umoja ngo yararyamye ngo Imana iramubwira ngo nasubize ukuboko inyuma y'igitanda afata y'umuntu waruje kumugirira nabi. Nabitubwiye. Ari dusanga ise no. Na igire mba. Eh chakira kome. Yari mu rutara. Ngahe avula parole mugane wa Faransa evangelist. Bo. Ubuhamye ni bwinshi cyane. Ni byinshi cyane ntabwo. Ntabwo no bivuga mu byukuri ngo mbirangize. Ni byinshi pe. Ndabizibuka twari mu rugo ari mu mugoro. Aha umoja. Aha munsi yo kwa chief. Ndi mu rugo numva ijwi rirambwiye. Ni nko kurimaze gakera kuvuga. Numva rirambwiye ngo nintere haleluya. Uryamye? Nicaye mu nzu. Nama nkitera. Iyi mbwiriye mu ibarabara nza mbikora. Habe nubwo naba ndi mu modoka y'abandi. Ejo bundi hari umuntu Imana yatabaye. Wenda abantu bizi ko kubavuga amazina ari ngombwa. Duhuriye hano Manyanja kuri Rompwe. Ngo duhura turutse imbere yanje. Namubwira ngo zana icyo gikapu cyawe hano kiri mu ngurose. Baguteze mu muhanda. Udasenze kera bigenze gute. N'Imana ibikoze. Umunyakenya niwe wagiye kutuzanira urwembe. Turahakeba dukuramo amapepo. Apa. Ni inshuti yanje turabana umoja. Tugaruke mu rutara. Tera haleluya turi mu rugo ngomare kuyitera. Nuzuzwa rimwe. Niko narimbwiye. Wuzuzwa ijambo rimwe. Apana abiri. Ijambo rimwe. Nduzuzwa. Ngomare kuzuzwa. Nta kindi cyakurikiyeho. Namaja mu cumba ndaryama. Hari mu ijoro. Hari mu ijoro. Ngo bisa 8 n'igice. Numva Imana irambwiye ngo nisubize ukoka. Kinyuma gukya yawe. Inyuma yango gigitanga nukuri. Namasanga hari umuntu. Kazangira ngo ko ndarota naho hari umuntu. Ndamufata. Ndakomeza. Ngo ngomeze nama mzuka. Ngo mbyuke ndatangara cyane. Birandenga. Uwe ikintu cyane ndakintangaza kandi tunabizi. Naza moza tese ku muryango uhanze ukinze n'uwicumba waciye. Wari umuzi. Mudamu. Ni nkuko ukuzi. Mba mbese ati mudamu. Umenye ko ari umudamu. Oya mureke abadamu baragowe. Yoba bari nawe. Hanyuma ngo arangize ndamubabarira turagenda twicara muri salo turaganira. Arambwira bati nkurahira ukuri kuko ejo tugushinzwe turaba. Turi abantu batatu. Arabambwira mu mazina. Nambwira naka. Ngo buce mu gitondo ndamureka aragenda arabahamagara. Ngo baje kugera iwanje umwe arafuka. Asubira yariruka aragenda. Ubundi barazana barahagera ngo bahagere. Bene ibyo byo kwiyerurutsa. Ntacu benda no gukora. Bataje batanabuzanya ubwo burozi ngo birege. Bari baje kugira gute. Ngo baje kwirega. Ati nanone tubonye ko ibyo badushinze tutabishoboye. Tugushoboye. Izina rya Yesu. Ntibazobishobora n'ubundi. Yesu arahari. Niba byose bagenda bakora tubikorera kugira ngo twereke abantu ko nta mbaraga bigira. Twobisengera bikagumaho bigapfiraho ariko tuza tubyereka ba nyirabyo cyane cyane niba tuba tugendereye. Babone ko babarushwa. Bamenye ko imbaraga z'Imana zihari ziruta izabo. Barimo bararushwa n'ubusa wa mugani wawe. Ya. Suko ari ikindi tukibaje narembaje bitatu ariko ico kirasa n'ikidominye ibindi byose. Birarangira ndabwira ati mwebwe nti mwaje kwirega. Mwasize uburozi n'ubu musubire. Musubire yo muhaguruke mugende. Ehe baragenda. Bari umoja niho biriwe. Bashobora kuba bagiye nko mu kazi cyangwa biriwe nko mu mago. Ntabwo wamukubise byibuze uwo muntu nijoro. Ese bazaba bambaye amahuzu ke? Ntayo. Yari yambaye ubusa? Ntayo. Ni amapepo mabi cyane akomeye. Wamujyanye muri saro ari gutyo. Twarebye nyine uko tumufasha.
ariko mwamwara muretse kikamwa ari umwijima aya ni impuhwe bibiliya zivuga ngo muze mugira wa mutima wari muri Kristo Yesu ico tubereyeho no kugira ngo tubereke imana nabo bahinduke bakizwe babe bazimo twoje mu bitangaza wenda nti twobimara kuko ndatekereza ko henshi iyo tunavuganya kenshi umbwira ko ari abantu batabaye nabandi baguhamagara ku matelefone tugaruke kuri ibi bintu kuko bitera abantu urujijo batabisobanukiwe wenda kuvuga ngo imana yambwiye ni gute imana ikubwira ikubwira ryari habaye iki kuko hari abavuga ati imana ntabwo izipfa kuvuga imana ntabwo umpfa kuganira gutya wewe bigenda gute imana izivuga icyo cyo no gisubiramo inshuro nishe imana izivuga cyane kandi zivuga sorry kandi gira ubicisha ushaka imana izicisha ishaka kugira ngo iganirize abantu cyo kimwe nuko nshamwe nuko camwe muri mwene data nundi wari we wese yego mbese ijwi ry'imana uryumva gute uzawumva gute kubu hano twari twicaye n'ubu muri iki kiganiro uvuganye n'Imana ibyo ni ibintu navuga birenze uko dutekereza n'ubwenge bwacu wewe ni gute izikongorera ni umutima hari abavuga ko bavuga n'Imana biciye mu mutima benshi baranavuga ngo umutima urambwiye ngo kora iki wewe ni umutima ukubwira cyangwa wumva ijwi cyangwa ubona gute ubivuze neza cyane ariko Imana mureke tuyihe icubahiro kubera ko ureba ukunda twebwe wenda tudafite iyo mpano birenze uko dutekereza ntabwo twabishuriwe twese ni ibintu twumva ko bitangaje n'aba badukurikira rero dufashe kumenya ukuntu Imana ikora bo sinzi ukundi nabibabwira nyine wa mugani kubera ko mudasanzwe muyumva mu buryo umuntu azayumvamo ariko Imana iza mu ijwi rituje mu buryo yombwira habe n'amagambo ijana ntiwumve habe n'ijambo na rimwe twicaranye nkaba nkakubwira iby'Imana ivuze Imana ntizivuga nk'abantu ngo yamihamagara ngo maneza we byoshoboka nabyo bibaho ariko ubusanzwe numva ijwi ry'Imana ntubona uko twicaranye kera numvishije Imana kandi ntibisaba muzukuri ibintu birebire cyane birenze uko nabivuga ariko nza mbishimira Imana uko bukeye n'uko bwije iyi mpano ntanumunsi n'umwe reka ngo uce mu ijambo ngo usubize icyo ntanumunsi n'umwe nzotekereza ngo hari icyo nakoze cyangwa ngo hari icyo nabwiye abantu Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro kuko izivugana n'abantu igatabara abantu mu buryo bumwe n'ubundi butandukanye impano nayakiriye hashize igihe kinini cyane bwa mbere ukiyakira n'iki yagukoresheje nari nkiri muto zabyibuka birasekeje cyane nari mvuye guca ibigori na mushiki wanje noneho tuza twanyagiwe cyane ngo tugere mu rugo kujya nyine abantu babotse ibigori urumva ni kera nari nkiri mutoya cyane numva ijwi rirambwiye ngo haje imbuga zibiri iy'urukara n'iy'urutamu bati iy'urukara nitanga iy'urutamu hano ku muryango w'inzu yanyu muzaba mugize ikibazo gikomeye waza gusenga ubu nari nkiri muto w'imuto nk'uto umwana kucambaye akabutura utasenze ndyamye mu bw'inka nimba murahibuka baheruka ruguru muryamye apana muri kirambi kinini kino kirambi kindi gitoya niyo bita mu bwinka kuko nakera niyo bagaza bazirika inyana niho nari ndyamye nisego gatebe mu kagoroba kajoro nuzijwe rirambwiye ngo haje imbuga zibiri kandi ziturutse kure zirika none ngo mbivuge baravuga bati shobora kubanagiza ikibazo umwana yasaze cyangwa inshuro ya kabiri iya gatatu murumuna wanje nkurikira ubwa kabiri arasohoka aja kureba ngo agere ku muryango akubitana nazo zasaze zaziruka zasaze ijya yurukara ihita itanga ijya yurutamu ku muryango avuze induru agaruka yinjira muza kubita mu muryango barasohoka bose baje kureba zasubiyeyo kizazigenda urugendo rungana rumeze gute zitonze cyane
nyuma yabyo haje kuba imisi mike cyane ishoboka mukuru wanje nari nkurikira kumugongo ahitapfa mukuru wanje neza tuvindimwa nubwo ngo ico gihe umuzehe papa habe nubushize yaraherutse ku bitaro kwaza tuvugana nti yabonye uburyo bwo kugera hano Nairobi yazambwira ati tuzokomeza dusenge nta kundi nubwo ngo ico gihe azafata ukuboko ndibuka twari tuyituye mu Rwanda nimba hari abahazi akaza njana kumusingi hari ya nyina tuye mu Gahwera tutarahimukira akaza njana mu biterane nashika nkicara gutya mu kanisa nibwo bwa mbere nabonye televiziyo ikaziza ku gikuta umuntu yaririmba nkamubona atambutse utarayibona mu Gahwera kumusingi ukayibona mwiyerekwa kaza nareba ku gikuta nkabo ikakamaba nka ecran kaza mbona umuntu karatambuka baroze muhanda akambwira ngo uriya nuyu ikorari haguruka kuririmba uriya mukorari nguyu dore matendo yiwe nuko ndahebura ukiri umwana muto cyane aho nukwerekwa gukura ibiheko byaje gute gukura ibiheko ndibuka twabanaga n'umuhungu umwe bagorora ngo nikinzi ngabo ubunyene simenye aho aherereye naherutse ari Burundi ariko ubu ntawugihari sinzi ubundi aho aherereye ariko aracari hano muri Afurika yagaza kubura ibiheko cyane turataramana nawe igihe kinini gihagije kabisa tugira icyifuzo umuntu akazambara nk'ibyumweru bibiri bitatu uha usengera impano bavuga ngo mana mpa impano mana kuko twarayikundaga twumva iyo gushamburira ntikasawa ugira niba gutega nk'ikintu urare wakibonye imana izi abantu irazibaha abandi amandiko abandi kuyasobanura ngo buce ndabyumva dutaramye mu karingi muziko harimo amakara n'umuriro Imana irambwira ngo muri iryo ziko muje kwanaka hari icupa bahambye muziko icupa banza kugira ubwoba bwa mbere bibaye dushe muze bandi tubabwira ngo nibakureho bigize amakara twimbe yepfo mu nyuma rero naje kumasha kuko nza nkunda ngo kumasha cyane ndagenda ngo dushike turabisobanura neza ni tutabisangamwe murabigenza gute mwebwe nimpfe kuduhangura nukuri twimbye umwobo ndagira ngo uresha nkuko kukuboko umwobo uresha nkuko tugira amahirwe iryo shupa turisangamo nibyo Imana yari yavuze harimo n'inyama tuzisangamo tuzikuramo biba birarangiye nazasigara numva kantu kanga n'urwara hayo nubwo kobahe tukagenda tukaja kubikora ni byinshi cyane DMC ni byinshi twabimara wenda kuva wakirizo mpano utangira kuzukura ibiheko no kwerekwa ndumva ari impano mbese watangirije kera ni wewe mu muryango wanyu uyigira cyangwa no kuba byeyi bawe wenda kuko bino bintu by'impano kenshi bisa nkaho ari hereditaire wewe hari abandi muri related bayigira ngira ngo muri famiye hari abahari uretse ko bamwe tutanaherukana ariko ku babyeyi baje rimwe na rimwe muzehe yagaza asa n'urose karota cyangwa ari nko mu gitaramo ukabona avuze nk'amagambo nkangahe ntitwabanye cyane kuko nyuma y'imyaka yo kuba umusore ndakeka w'imyaka nka cumi n'ingahe twasubiye kubana nawe kubana nawe bene abantu bagarutse nko mu biruhuko imuhira nkumva arahagurutse ngo Imana iramubwiye nimba ari aho bikomoka oya none ni ngaho hanyuma evangelist tugaruke none kuri ibi bintu bijanye n'ibiheko cyangwa n'abazimu kuko niyo materimen umva akoreshwa n'amapepu n'abadayimoni zose iyo ubonye igihe kugeza ahantu ukibona gute ni ikintu kiba gihishe kuko akenshi mbona ibihe kukura uba wakibonye ukavuga uko kimeze ukagikura kandi textuelema kikaza kimeze uko wakibonye ubibona gute ikintu gihishe ni yahishurirwa n'ibiryo umuntu atobona nicyo cyatumye mbabwira ngo nta n'umunsi n'umwe nzingera mvuga ngo jewe maneza hari icyo nakoze oya
n'Imana ibishaka gucisha ubutabazi muri ubwo buryo ikakubwira ikintu kiri ahantu wahishe dore ko n'ibintu byo nziza ko nabyita bisa n'ibyo gupinga bihari ubu ngubu muri iki gihe ati wenda byoba atari byo cyangwa nigeze kuganira n'umugabo umwe arambwira bati niko umuntu azayerekwa akirukanka ngo kiririya ngo caguhiri inyuma y'ikanisa iyo kibereye ahagaragara ndambwira ati muze ibyo se nubitindaho cyane yego hari ababyereka ko biri hanze cyangwa biri aho ngaho kandi hariho n'abandi mu by'ukuri babesha cyo nitwa gutsinda kandi nabo basenga bitwa abayumbi basenga bitwaza abayumbaho barya babesha sibo ariko bakorana n'abayumbi bitwaza nabiyitirira icyo badakora twokwitirira ikintu udakora ngo numara ngo abantu bavuge ngo nico kandi atari ukuri ikinyoma ni ikinyoma n'ukuri ni ukuri ya Sinzi ikibazo narimbajije nimba ariko agisubije ariko wenda narimbajije waruvuze ko ari umwuka ubikwereka igihe kuko umuntu udasobanukiwe niki intego yo kugitega ibari iyihe urumva gutega umuntu igiheko ari bwo burozi bwe bamuteze amazina menshi bagiye babyita ariko ni uburozi igiheko ni bwo burozi igiheko ni uburozi kuko ngo baguteze bagambiriye kukugirira nabi ni ishari babakugiriye bakeneye kukugirira nabi swate batifuza kugera tubona nk'icyo ngicyo cyawe tuvuze ariko nimba wakibonye naho ugikure hano nanone abantu bakibone kubera ko nibwo abantu bazabemera na bariya bapinga babone igiheko ni nk'uko twari tuvuze niko bizabimera se twari tuvuze gutarya waruvuze ko hari igihe ko si cyaje nica abanyiraho banteze yego nibwo ni cyabo nibwo buroze nico narize ngusobanure ni ukugutega kugira ngo ntugere ku byo wifuza kugeraho inyungu yabikaba iki inyungu yabikaba iyo kutagera ku cyo wifuza mbese ni ishari nk'uko Revera yarabivuze inyungu yabo ni ukugwanya ibyiza by'abantu ni ukwangiriza nuko ibihembo byabo cyangwa inyungu bakuramo ni usibye bagushubije inyungu yabo ni ukuzosha bagushubije iyo ukuye igiheko aho bagiteze uwagiteze bigenda gute ko bagiteze bigenda gute kugenda gute ku bijyanye mbese wa wundi wagiteze iyo ugikuyeho wa mugambi wiwe ubwo abahombye gusa cyangwa arongera akagaruka akagitega ujya nawe bagiteze iyo bagikuye mbese baba bafeelinze ntabwo ntangaruka ubu kigize ku byo bagutezeho ni nk'uko nari nkubwiye ngo ariko Imana ishimwe ko twagaze hano ni nk'uko bamwaye muri ubu buryo dukura iki giheko cyanditseho iyo ayidi yawe nimba ari ayidi muri izo nyuguti twavuze hanyuma kugira ngo urugendo rwawe turi feringi gikureho kugira ngo ikiganiro ntitugikatinge dukomeze nimba bagenzi baje ko ndabona afite amatsiko menshi njyewe maze kubona ubikora ariko turi kumwe n'abavandimwe hano nimba kiri hano gikureho hanyuma turamese ko mugira muza mwisegura genda izana harimo ibiri aza n'ubu izana yombi tiyomenyaga uriya tiyomenya ikiri ikigenderewe kirimo uyu wacu kwa yagira ngo ubwoba bwinshi aza gira ubwo ukora yita babaye basipeza cyane ndagira ngo babaye basipake cyane nico gituma imana niko ikubwiye ishimwe ihimbazwa zana uwo hirya ubundi babikura barabikora bagira isoko babiguriramo baza babigura baza babigura ifaranga nyinshi gapanaka
nuko tutaba dushaka nyine kukeba kwangiriza imisego yanyu tuba dusatura gutya kugira ngo kuki akenshi bihe kwa bitega mu misego yabo yo mu ntebe no muri no mucumba bivana ndetse gawo yugiye kugenda iki cyagaza kigukurikira ndasa numvishije kaho humura mama geek serege aid chance aid niko ijwi ryambwiye kare ariko ni nk'umwe wabitese bafite isoko bunyina bafite isoko bunyina yabo babiguri tuzitata papuro kare ngaho gatunga hano kuri kamera evangelist reka ngushidira hasi sinzo oya gafate niyo bigaragara neza gutya yego ayi ndamwe kan urabona nokuri nokuvuga ngo bari bategereje bari bagambiriye ku bari bagambiriye kwabura ibyangombwa kugira ngo isafari izogire izo akirama subiza yo misegoma kugira ngo isafari ntikagerweho oya ntagushira hasi genda ushira wakuhenda kibazo kugira ngo isafari ntikagerweho ariko kuko ntanari mwe mu buzima Ay divayibo. Isinire. Dore twagifashe mwa homes. Ngiye idea anyu hano turayitwika mu kandi ka. Bereke BMC. Eba ay divayifashe. Uko muza mu ngwanyirize iki? Na bagore evangelist. Wenda tuvuge niba iki gihe ko mu gihe kitakuwe ngo kiza kinkurikira hajya mu gihe kitakuwe ubwo bari konza nsenga cyane ntabwo aya masengesho nsenga ashobora gutuma bitagerwaho mu gihe kitakuwe yabikoze ibi kugira ngo Imana izane uyu mugabo abikure kandi urebe igihe tuzadupangana nawe buri gihe Ya tugize igihe kinini tuzadupanga mu by'ukuri ntibikunde kandi kabishyira muri gahunda uribuka ko nagaza kugira ngo none ngiye kukwishakira ejo cyangwa ejo bundi bukaje gucanaga izindi gahunda ukavuga ngo reka ngende nze kugaruka ariko igihe cya rike ya igihe cya rike turabishimira Imana Imana ishimwe cyane turashimiye reka dukomeze kuko ibi ni ibintu bibaho cyane abatemera ko uburozi bubaho abazimu batugenda buri gihe ariko nta mbaraga bagira Imana umugambi wayo ntakize kiwitanga igihe kutagikuye ukagisengera gusa ukiri hari abo mbona babihamagara hari abisengera ngo bigapfa itandukaniro ry'izo operasiyo zose ni iki ni iyihe nzima zose ni nkaco kimwe kuko ugisengeye kigapfa Habe naje nakubwiye ngo twobisengera tugapfa ariko cyatumye tubikora n'ukugira ngo tubikorere ya zarane abantu baza babikora abantu batifuriza abandi byiza baza babona ko ntambaraga bagira ya hari n'igihe mwosenga mukavuga ngo birapfuye ibo nanone bagiye mwasengeye ntibashira amashaka kumubwira ngo kintu kiraha ariko ngo turagisengeye kirapfuye bamwe bazamubwira batoya atrekareka nate mu gikureho nubone ntacu yakimara harabaje gukura ibiheko bagasatura intebe bakagira wenda bakanangiriza namazu yabande ibyo babiriho iyo ubonye igihe kukira hantu tagera tuvuge nko muri ntebe hari ubundi buryo ugihamagara kikabacaze kagusanga hano ku meza utayisatuye ya birashoboka birashoboka kuko bagira impano zitandukanye bene narabikubwiye ngira ngo bushize haraberekwa ibihe haraberekwa bakabihamagara harabandi bigereraho biri kandi kindi ngira ngo nasobanura wenda waruvuze wenda ngo nukwangiriza ntakiruta gutabarwa gutabara ubuzima bw'umuntu ikibazo cyangwa kubaza tuvuge usengeye umuntu uri muri Amerika Wowe ntabwo uri muri Amerika. Hama weretswe igiheko kiri mu musego niyenda uburiri bwiwe. Cyangwa ahandi hantu. Hari uburyo umubwira ngo afate uriya musego awushanyure namara ubwiwe akibone. Ibyo ngibyo byakunda.
ya var ukoranja bayantum akita yarak abagabo bararutana ya nubwo dusese cyane ariko mu byukuri wabaje neza impano nyine zigiye zirutana buri yugira impano yawe ikomeye mu buryo utontuma ngo nje gukora impano yawe cyangwa ya revera cyangwa je uyanje ngo nyubaheze ngo muyikoreshe ntibyakunda ya zirafashanya ariko ntampano buriya mu buzima ibaho iruta iyindi tayibaho iruta iyindi niyo mpamvu rero abari kure turabasengera bigakunda bakaba bazima si nabake twasengeye si naho bigarukiye birakomeje n'ahandi hatandukanye n'uyu munsi hari abandi dufite gahunda yo gusengera na revera twari tuvuye ahantu kure bumva hatandukanye ariko turabasengera turabasengera bakire mu izina rya Yesu kuko Yesu abera hose rimwe hari igihe bashaka gutega umuntu igiheko kuko tubumva abantu basenga rimwe na rimwe yaje gusengera umutakabo igiheko bagiteze tuvuga i Bukavu cyangwa ikiri Bugande cyangwa bagiteze mu Rwanda ibyo bintu birashoboka kuko n'igihe mbona basenga bakavuga ati duhamagara igiheko kiri ku Rusizi kize turi hano Nairobi ibyo bintu bigenda gute bibaho bibaho cyane kuko wenda icyo bisobanura cyane kugira ngo mubashe kubyumva warigeze kwatura uswat uhafite abavandimwe kuko yuje kurogwa n'undi muntu ndabyibuka ari n'inyigisho zagiye zitandukana zica ku mbuga zabamwe ntabashije kuvuga amazina bagira ama password password y'umuntu yawe ntiyopfa gutangwa n'umuntu ntiyopfa kurogwa n'umuzungu ku rugero cyangwa umunyakenya aguhabwa n'undi ukwegereye wabugufi muziranye mwaturanye muri bene ubwo buryo bikaba ngombwa rero ko yogutegera naho kure kandi utari hafi yaho birashoboka cyane wenda turimo turagana ku musozi w'ikiganiro hari abayumbe ni abantu basenga kandi mu by'ukuri bafasha abantu benshi kandi banakenewe haba muri kominote no mu buzima bw'abantu ariko hakaba abandi nk'uko yavuze atabose abayumbe ariko twe tubafata nk'abayumbe kubatandukanya biratugora bagenda bakora ibintu navuga bitari byiza nimba aje gusenga ahantu akaba yazana ibihe kumubwira adafite iyo mpano akaba yabesha umuntu ibyo yamubwiye ntibibe yiyitira izina ry'Imana mwebwe mujana nabo ntimubabona niki mubabwira niba mubaza abo ngabo nkuko nabikubwiye kuko nabikubwiye barahari barahari mu by'ukuri kandi kujana nabo ntibiba byoroshe ntabwo biba bitworoheye kujana nabo baza batugenda ruhunge kandi muramutse munahuriye n'ahantu uwo kwa mumfata se ngo icara habe n'abapagani baba bari aho ngaho bahaye wa mugani nabo baba bari aho ariko rero nk'abo twishikiriyeho ku rugero twe hari uwo twigeze guhurira mu cumba sinibuka nimba narabivuze nimba nabyo byaracikiye twahuriye mu cumba aje gusenga icyo gihe twari dufite ikibazo cy'umuntu wari urwaje maze tumaze iminsi ine mu cumba batari ko abantu bomara iminsi ine mu cumba igihe kucisha umwana giraha yewe ntacu twabonye kandi umuntu ntaza yerekwa byose mu byukuri aratuye intimida cyane ngo turuhe twumva tugize stress turicara ngo nitwerekere iriya twerekere iriya kugira gute ndamwihorera kuko arije yaza puente yaza ntunga agatoki cyane ati mane uracerekwa arasinga n'undi mukobwa twari kumwe yama musuzugura ngo akagakobwa naho type reka mzituko karatubesha yama tubwira ngo iheko kivuye Burundi bati kigeze na enani bati kigeze Kampala yaho ni murevera evangelist uwo mugabo ni murevera sinzi sinzi
simbizi icyakora ndabona ari umuyumbe kamwe n'abandi ni nkuko rimwe na rimwe natwe bazatwita ba bishop ba pastor bande turabavuga butumwa nawe ni nkuko wari utekereje wenda mu nyuma rero sorry batigiye kukigeze ikampara kigeze ikampara gute batinge iki kirashe aratubwira ngo nitwerekereyo ndicara ndunama numva ijwi rimbwira ngo nimpaguruke nama mpaguruka yarafashe mu mufuka ahagaze yashize ukuboko mu mufuka w'iburyo yakuyemo n'ikote ijwi rirambwira ngo muramutse niyanga kumuramutsa azoba gifite mu mufuko ndamuramutsa arananira ngo muramutse arananira ngo muramutse arananira twari bake mucumbi ho abe nubwo yoza ari umurozi umeze gute imana nkaba imana itabivuze imana ibivuze twaba umwaka no kumbaraga neza ndamutsa yanga kundamutsa ngo yange kundamutsa ndamusengera musengera abandi bumvaga ko turagugurana ugira kiburi takate eh nokuri kuko yarabeshe yaratubesha besheye n'imana biratubabaza twaje no kumubwira inama nyuma sinzi ko yabyubahirije ariko nugeze kumva handi yagize ibindi bene ibyo biranamufata none abandi bumvaga ko turagugurana ngo bahindukire basanga nafashe umuntu icyashimishije nuko bagenzi banje twari kumwe nabo umwe yahise yaguruka amufata mu mutwe uwundi afata amaguru naje ngwana na kwa kuboko ngukura mu mufuka ndapfunyura dusanga ibyo yaza tubwira abifite mu ntoki bene abo babaho babaho kandi baba mu ikanisa ariko icyo twifuza ni uko imana yadufasha bagakoresha imvano zabo bagira kuko ibyo kwigana ni ukubesha kwigana ni ukubesha evangeliste hara kuko ikiganiro nico gusobanura abantu nubwo tuba tuvuga abarozi cyangwa ibiheko si uko tubihaye imbaraga tuzi ko batsinzwe n'ubu ngubu hano ntabwo ko bakozwe n'isoni kandi si uko bamamaza hari ababigaruka bakaba bati kuki mugaruka ku barozi barahari kandi ko barakora nabi cyane bafite akazi kabi none hari abapasitori abarevera ababishopu cyangwa abakristo muri rusange bahora mu ikanisa bafite inshingano bashobora kuba bakora kano kazi baragiyemo n'umwuga icyo kiragoye cyane abashumba cyangwa abakora bene iyi mirimo yindi ikomeye mu itorero niko warubajije birashoboka ko bohaba ya birashoboka oya none icyo kibazo ntabwo kiri direct wewe ko turakubaza nk'ubibona kandi umaze kuhaba kandi icyo si ikintu cyo gushyira wenda nta muntu twifuza kumenya mu izina ariko abadukurikiye babimenye babaho nicyo kimwe n'abakirisitu bandi bose baba mu itorero ubwo ngabo wafashe n'aba bazanye bino hano iwanje n'iyi ngabo baba bari mu materaniro ntibitangaje kuri abazi icyuzi nawe nka mwarimu reka tugane ku musozo w'ikiganiro ndatekereza ko ibibazo byinshi dushobora kuba tutabashije nimwifuza evangeliste ni inshuti yanjye nubwo imyanya hano igora tuzaza dukomeza tubane nawe kandi ndagira ngo dusoze kino kiganiro dusenga tubanze dusengere hano iwanje ganagize umugisha wo kubana namwe hanyuma usengere n'abandi badukurikiye muri ikiganiro bafite ibibazo mu by'ukuri nubwo tuba tuvuga gutyo hari abafite ibibazo by'indwara zanze gukira nk'uko nawe zakize biciye mu masengesho waraciye mu bitaro bitandukanye abo barihebye hari abagwaye amapepa abadayimoni barabateye hari n'abandi baremerewe mu buryo butandukanye abo bose ndifuza ko dusenga ariko aba bagabo twabanye mu kiganiro reka mbabaze ijambo rimwe rimwe buri muntu twumve reaction yiwe ku byabaye hano babonye aho bakuye ibiheko babajije bumvise ubuhamya bwawe ndagira duhere kuri Merci ni umukozi w'Imana utranslating akorana n'abapastori n'abapotre abantu baramubona mu biterane mu by'ukuri ntacyo nabivugaho usibye gusa gutangara
byinshi twagiye tubibaza ukuntu umuntu yinjira mu nzu akabona ibintu biri mu misego akanavuga n'uburyo byanditswe byo ni ibintu bitangaje muri mashyeya n'imbaraga z'Imana kandi nyine ni nacyo bitanga ubundi bitangaza nibirenze imitekerereze yacu n'imbaraga zacu ibyo nizo twatubona Imana irimo irakoresha umugaragu wayo ndetse n'abandi ibi bintu naje sinakazamvyemera wa wa BMC kuko abantu bakuriye mu matorero atandukanye twebwe twakuriye muri CEPAC ibi tukatubyita ibya bakadesa ariko kubera uyu mugabo ibyo ngenda mbona akora maze kwemera cyane kuko bano bantu b'umwijima bahari niki bababwira ko tukaje w'Imana nuko bakizwa bakamenya Imana naho nibadakizwa bazoja mu muriro urakoze cyane nirihe wabwira bakurikiye kineganiro abaruzi cyo bababwira kuko gani kabo twaganiriyeho no munsi niki wavuga dusoza yambo mbere turabashimira mwebwe mwatwakiriye kuri BMC mwakoze cyane Imana ibaho umugisha karibu icyo navuga mbwira bene data bakurikirana iki kiganiro bose ko bangana Imana ibaheze umugisha abakorera mu mbaraga z'umwijima byaba byiza byaba karusho cyane bazivamo kuko devera yarabivuze ngo nibatabireka ngo maherezo yabo bazosha kandi nibyo mu byukuri ariko bigaruye wa muri hari umuri bivuze ngo kubita gashi mwana w'umuntu bikubisa gashi imana n'inyembabazi ngo kwa robivuze kandi Yesu ari ku musaraba bategeye amaboko nico yaje gupfira Yesu ntiyazanywe n'abakristo yazanywe n'abanye bya kugira ngo bakizwe yabwo rero nabandi bose bakijijwe bafashwe kandi bumve ko mpora mbivuga mbibwira abantu tubana iyo umuntu abonye undi atabawe agomba kwizera ko nawe hari ubutabazi buri kuri we yenda tuja gusoza nanje ndagira ngo mbwire abantu badukurikiye mbashimire mbabwire ko Imana ikora shimire na evangeliste Maneza ku buhamya bwiza adusangije no kudusobanura bijanye n'imikorere uko avuga n'Imana n'impano ye ariko kandi mbwira n'aba bantu bateze ibintu uko twabifashe kandi nabagaye cyane ni ukuvuga ngo ntarindi ijambo n'intego y'ibi bintu ni ukubabwira ngo ibyo murimo ni ukuyoba mugarukira Imana n'inyembabazi nk'uko babivuga kandi ntiwakwitanga umugambi w'Imana icyo Imana yamvuzeho nkubwire wowe uri muri ibi kurashwa n'ubusa cyane Imana iri mu ruhande rwacu ntaba mubisha wacu yava reka dusoze dusenga evangeliste dusoze kino kiganiro murakoze cyane reka dusenge kugira ngo tuze gusoza data nyiri ibihe turagushimira kugira neza kwawe kwinshi turashimira imbabazi zawe n'urukundo byatumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho wagize neza data kuduha umwanya mwiza wo kuba hano muri ibiganiro bya BMC turabigushimiye kuri ubu butumire bwabo ubaheze umugisha ubagirire neza ndetse nahakorera muri studio ziwe urusheho kumugirira neza no kumwagura imbaraga z'Imana zikomeye zibashe kuba hahantu zibe ku muryango we madame n'umwana n'abavandimwe bashe kubarinda amanywa nijoro babere igisubizo muri byose kuko nubundi ari wewe ijambo ryawe riravuga ngo nitabaza riza ari muri kahacuza umwijima ngo rigakesha ijoro ushirwe hejuru kubabereye maso n'ijambo ryawe riravuga ngo umurinzi yobereye maso ubusa utarinze umudugudu haleluya umurinzi yobereye maso ubusa ni wowe uzurinda kumanywa na nijoro twebwe ari kumanywa ari na nijoro tana ruhare na rumwe tugira rwo kwirinda uretse wowe data wenyine uri mu ijuru ushimwe kuza umva gusenga ushimwe kuko muririmbyi yavuze ngo tugushimire ibyatubayeho kandi ngo tukuragize n'ibiri imbere byabene data bateganya nibyo bifuza kugeraho byose uko bungana muri uyu mwaka mana ntiyakabure na kimwe kitazagerwaho ineza yawe n'umugambi wawe ukomeye uzobe hejuru yabo
kuboko kwawe kw'iburyo kuzoba twikire babone ineza yawe y'ibihe bidashira. Bavandimwe turi kumwe, ubaheze umugisha, ubagirire neza, ubabere igisubizo muri byose. Usabye abandi bari hirya no hino ku isi, bari muri Afurika ndetse no hanze yayo, abazokurikirana na kino kiganiro bazobona ukuboko kwawe, bahere ko bashime Data wewe mu ijuru uzi ukora ibikomeye, hanyuma akaba ari wewe ugarurwa icyubahiro. Barwaye bazohinduke kuba bazima, afite ibibazo bitandukanye babuze imirimo, abagize igihe barwaye, abarwaje, turabasengeye kuri uyu murongo mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana n'ukuboko kwayo kubabeho, bahinduke kuba bazima mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Ate la fori. Ibyo bifuza, ibyo bakeneye. Muri rimzi n'umwanditsi yaravuze ngo ibyo dukeneye ngo bimenywe nawe Yesu. Bimenywe nawe. Ibyo bene Data bose bakeneye, bari hatandukanye, batabarwe nawe. Turagushimiye kubikoze, turagushimiye kubyumvishije, turagushimiye kubarengeye, kandi turagushimiye kubatabaye. Izina ryawe rihabwe icyubahiro none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu dusenze. Amen. Amen. Asante.